Safi, ariko ntumbwire ko kugeza na n'ubu ugihangayikishijwe na Janti. Janti ntagukunda, sinzi niba utabibona. Janti ni umukene, Janti yaragukubise mu muhanda. Se nubona ko atanagukunda? Akusi kwihoma shawe, urihomeka pe. Kanwa nimba utunzaniye turimo turatunga ubwo buganga, udusubizeho n'undi. Ntabwo nashaka kurya. Icyangombwa ni uko mukunda kandi nkaba ngomba no kumusaba imbabazi. Yego, sure. Se ubundi Janti yaguhaye iki, mukobwa? Ubundi buriya Janti niyo yaturagiye umuvandimwe. Agomba bakubwiye ntuzamure isukari, urumva? Kandi ubwo bugambo bwawe butubaka ndakwiyamye, mwiyamanye n'ayo magambo yawe. Mind your own business. Okay, komereza aho ukunde, mukobwa. Kandi yirebera ahubwo n'ubundi ntiwari ushonje, ushonje iwacu. Komeza ukunde. Ntibishoboka, ntibishoboka! Umuntu w'umugabo nkakubitwa bigeze hariya koko? Ariko arabizi, nta muntu ujya urya ibyanjye gutyo cyangwa ngo ampemukire birangirire aho. Ngomba gukora revenge, ngomba gukora revenge, ntabwo banzi. Gukora revenge? Ariko abantu ntimugira n'ubwoba, man. Ukuntu waje umeze ngo urashaka gusubirayo ngo kongere shama, singuciye intege, ariko tu. Amani, we reka gukina. Njye ndashaka guca agasuzuguro umutipe, nkamwemeza, nkamukosora. Ndashaka kumwereka ko ibintu byose bishoboka. Shamani, singuciye intege, ariko uriya mutipe ntiwamushobora pe. Never say that nonsense words in front of me. Even you, nubwo mwakifatanya, urumva, nabafatanya mwese imitwe nkayihuza, nkayikandakanda mwese, urumva? In the quiet of the night. Icyiza ni uko wafata uwo munwa ukawudoda, cyangwa ngo mufashe mu kudodera. Ay. Uboneka. Meze neza, biragenda, ntimuroroherwa se? Mbese ubundi ko ninjiye hano nkabona mumeze ukuntu, ndi hanze nkumva muratonganaga, habaye iki? Oya, nta kibazo kirimo, nta kibazo, twaganiraga bisanzwe. Nta kibazo. Aya, ntabyo. Sure? Bro, ntacyo mwana. Emi. Abantu b'abasore. Reka nkubwire, sibyo? Nujya ujya kubeshya, ujye umenya abantu ubeshya. Uyu mukobwa Agnes, mu bantu uzajya ubeshya, uzajya uhera hirya ubeshye kure kure kure, ariko nugera kuri uyu nguyu ubyitondere, kuko uyu muntu iyo ataza kuba ahari, ntabwo njye mba nyumvikana muri aya majwi y'abantu bumva hano kuri iyi si. Urumva? Ntabwo Ni ibiki biri kujya mbere? Cya mwana, mumbarize, wenda wowe uri bumunyumvishirize namara kubikubwira. Ntabwo mushwana mutungana, mwatinze no kunyingurira. Urumva? Ntabwo Ni inkuru ndende pe, sinzi niba nabona naho mpera mbikubwira. Ubwo ngubwo ubaye ubonye uko uyimbwira wayimbwira, ariko ubwo ngubwo nta kibazo. Ntabwo numva ukuntu umuntu afata njyewe kubita. Ese ni ibyo mwari muriho? None se ntabwo ntibyarangiye? Ntabwo wabivuyeho? Si wowe waje kumfata? Si wowe wantabaye se? None se urashaka kujya kumurega? Ntimwapfaga Oya. ko cyangwa uyu nawe ari mu Njyewe bakugambanye? nta muntu narega. Nta muntu nzarega, nzabyikemurira. Uzakora iki? Nzabyikemurira. Uzakemura ute? Nabikomere nawe wumve. Uriya muntu wagukubise akakugira inoge kuriya, uzamukora iki? Listen, Ndabimubwiye yaranyishe. Reka mbabwire, sibyo? Mwebwe nta bundi bufasha nabasabye, nzabyikemurira. Uyu bufasha bwacu uradukeneye. None se uzabyikemurira ute? Uragira ngo noneho bazakwice bakurangize? Ibyo nzakora ndabizi. Nturanakira, nturaba muzima. Uriya muhungu ntabwo yoroshye, ariko nyine Ibyo amatsiko nzakora y'ibintu ndabizi. byari birimo birajya mbere, kuko ukuntu wari umeze, uriya muntu mushobora kuba mwarapfaga ikintu cyumvikana pe. Peter, Peter. Ariko nyine umeze neza, ibya Peter tube tubitse, umeze neza, ntimuroroherwa. N'ubu ntabwo byari birenze cyane, ariko kubona umuntu w'umugabo akubitwa bingana kuriya koko, jyewe mu mateka yanjye nta muntu n'umwe wari wankozaho urutoki bingana kuriya. Urumva uzabyikemurira? Wowe ibyo ngibyo byihorere, sibyo? Warakoze, ndagushimira. Sinzi n'icyo nabona nakwitura. Imana ishimwe nyine ubwo bakwitayeho kwa muganga ukaba uri muzima. Umva rero nkubwire, sibyo? Nkubwire kandi unyumvire. Nibyo, uriya muntu yaraguhemukiye kandi biragaragara pe. Icyo mwapfaga cyose nubwo ntakizi, ariko ubwo umuntu akugiriye ntabwo ari ngombwa ngo umwiture uko akugiriye. Ibi bintu bishobora kukubyarira, ushobora kujya kumwiyenzaho ngo uramwishyura, bikakubera biba ari wowe. Ahubwo icyiza ni uko wagana abantu babifitiye ubushobozi n'ububasha bakagufasha. Byaba bibi ugiye kwihorera pe. Ese abantu beza baracyabaho? Abantu beza bariho n'ababi bariho. Umuntu aba mwiza bitewe n'uwo abereye mwiza cyangwa n'uwo abereye mubi. Uzi impamvu mbikubajije se? Ni iyihe? Ese haracyabaho abantu bafite umutima nk'ufite? Kandi mpari, hari n'abandi badenzeho, hari n'abandi nkanjye. Oya, kuva nabaho nitwa, nibwo bwa mbere numvise umuntu byibura umbwira amagambo y'ihumure. Okay, basi se nimba ari ay'ihumure, urumva umutima wawe wahumuye? Basi urumva umeze neza, ibintu byo kwihorera wabivuyeho? Ubundi mu buzima busanzwe njye nta n'ikintu mpfa na Peter. Nta kintu mpfa nawe pe, usibye nyine kari akantu kabayeho gatoya bigatuma nyine habaho reaction zimeze kuriya. Ariko n'ubundi mu buzima busanzwe, ariko ibyo ngibyo tunabyihorera, reka twigarukire kuri wowe. Ese ubu ni iki kintu basi nabona nakwitura? Numva ushaka kunyitura? Nakoze iki se cyatuma unyitura? Urabizi neza ko kuba ngihumeka ari ukubera wose. Wenda ni ukubera njyewe, ariko ntabwo iriya nzira nanyuzemo ntabwo nari nzi ko ndi buhure nawe, ntabwo nari nabipanze, ahubwo ni ukubera Imana. Reka nkubwire, sibyo? Ubundi mu muco wa kinyarwanda, iyo umuntu bamukoreraga ibintu byiza yarashimiraga, akomeza gushima. Nakoze gushima. Si ntabwo byagarukira hano nyine, uko iminsi izagenda urushaho kugenda uzabibona. Nanjye ndishimye nyine kuba naratabaye umuntu nabonaga urimo urabura ubuzima, ubuzima bwe bukagaruka. Nanjye njya nishimwe, najya imbere y'Imana nkatanga pe, nkavuga nti: "Imana, warakoze gutabara umuntu," ko nanjye buriya sinzi aho nzagenda nkagwa undi muntu akangirira neza, ntawamenya. Ese reka mbanze nkomeze. Ufite abavandimwe? Ndabafite. Bafite umutima mwiza nk'uwawe? Biterwa rega, nta muntu ugugirira bose, nta muntu uba mwiza imbere Ntabwo y'abantu bose. nabyumva pe. Hari umuntu usohoye wagirira nabi ku buryo nyine arakara akavuga ngo uri umuntu mubi? Aya, bibaho nyine rimwe na rimwe. Hari igihe umuntu atabipanga ariko ugasanga wamugiriye nabi utabipanze. Gusa reka mbanze nkubaze, nakora iki byibura kugira ngo umutima mwiza, urumva? Oya, uratangiye kandi umva, icyiza ni uko wakize, umeze neza, ni ukuri. Oya, Icyo ntabwo kureba. ntabwo bihagije, Pe. Sibyo? Ntabwo naherukaga nyine burya uri kwa muganga, ndavuga nti reka nze ndebe umuntu wanjye ahantu Ntabwo nakumva ubu ngubu ugiye kongera kugenda. Ngiye kugenda ngo ngende hariya nari nkuzaniyemo akantu, ahubwo uranyereka aho ntashyira, ukomeze wiyiteho kandi umere neza. Ntabwo uyu mutima nawubura. Oya, ntabwo wawubura. Nyine ariko wansezeranyije ko utazihorera, byarangiye. Oya, kwihorera byo narabohotse. Niwe wanjye, kwihorera ntabwo ari byiza ariko. Narabohotse, ariko impamvu ni ukubera wowe hasi wantabaye ntakuzi, urumva nta mpamvu n'imwe yatuma nihorera rero. Painting dreams of our days. Umubano uhora. Ese kubera iki aba artiste nyine mukunda nica nyine ahantu utamenya ukuntu hameze, nyine ahantu hari nature ukuntu? Nyine haba hari heza cyane pe. Hari nk'ukuntu nyine uhakora inspiration cyane. Nk'ubu nibyo nkunda nyine, nibyo mbamo. N'ubu aha hantu nkunda kuhaza kenshi na kenshi. Ubu biba ari sawa cyane nyine, natwe niko twisanze. Ntabwo ari ubwa mbere uhaje? Yego. Ariko numvise ngo aba artiste ngo mugira urukundo. Urukundo se, urukundo ni urwa buri wese, kandi icyo utarukeneye niwe utarufite, ariko urukundo ni urwa buri wese. Oya, ariko nka ba artiste nyine hari ukuntu mwihariyeho ukuntu somehow. Ubwo nyine sinzi, ntabwo mbizi, ariko gukunda no gukundwa byose ni byiza. Icyampa nanjye byibura nk'umunsi umwe byibura nkakundwa n'umu artiste, wenda byazanakuraho no gukubitwa nka kuriya. Rwose. Ni ukuri pe. Uko ese byakuraho gukubitwa gutya? Nyine urumva aba artiste bagira urukundo. Ese bajya bakurwanirira nyine, baba bafite n'imbaraga zo guhangana. Oya, urabizi iyo abantu bakundana ntabwo nta bintu by'intambara, sibyo? Kandi ntabwo wabyumva nyine, buriya aba artiste nyine uzabe n'ibintu byose bakora kenshi, bakora ibishushanyo bigaragaza urukundo nyine, ibintu nk'ibyo nyine. Ubwo nanjye nkibaza se byagenda bite basi mfite nk'umuntu w'umu artiste unkunda? Ubwo basanga byaba bimeze neza. Okay. Kandi uri kumwe nabo. Ndi kumwe? What do you mean? Ese nturi kumwe nawe nyine? Ndi kumwe nawe. Okay, wenda okay, nyemerera unyite umusazi. Abasazi? Hmm? Uri Nyine ndashaka ko unyita umusazi. Mbivuge kuri umusazi? Nyine reka kuzana ibintu byawe by'ubuhanzi, sibyo? Nyemerera unyite umusazi basi. Okay, uri umusazi, amahoro atahe. Uzi impamvu ndi kukubwira ngo unyemerere kuba umusazi? Maybe nshobora kuba ngiye kukubwira ibintu mu buryo bwihuse, cyangwa se nkaba mbikubwiye mu gihe bitari biteganyijwe. Gusa ndagukunda. Urawukunda? Yeah. I watch the sun fade away, gray skies. A stormy heart in disguise. Raindrops whisper old goodbye. Yeah, ndabibona nyine tu. Only echoes from Maybe the night. I'm crazy like this. Yeah, ndabizi ushobora guhita uvuga ngo oya cyangwa se ukavuga yego, ariko just mbabarira, sibyo? Ndabizi nshobora kuba mbivuze vuba cyangwa se nkabivuga mu buryo butunguranye aka kanya. Ndabizi ushobora guhita uvuga. Okay. My heart does stick. Urumva nyine nanjye. Nawe what? Isura Cunga neza uyu nguyu. Hey. That's my brother. Sister, ari gatatu batunze n'ayo maguru vuba, nakubonye mu rugo. Oya, ntabwo uzi ubwo, ntabwo wahita ugenda, uzi ubwo wahita ugenda gutyo. Basi banza umbwire ikintu wari ugiye Sorry. kumbwira. Sorry. Mu rugo vuba, waturumbutse vuba, mu minota 2 mbone wagezeyo. Ese wowe ukumva numva uba warakaye buri? Ninde wakuzanye hano ubundi? Wizanye none ko wanjye. Nk'uriya mutipe kuko aba nshaka hirya. Nzakora iki koko? In the quiet of the night, imitima twisunze, feel the whispering light, ndi kumwe nawe, heart and